nabundi nibyo nakubwiraga takabuza yuko by'Imana avuze bizajya bigenda bisohora ariko iminsi imeze nabi tambuka ujya imbere ufite ubwoba bwiki ufite ubwoba hari uri mu gukora iyi minsi se wowe ntabwo byoroshye Yesu ubwo wabona nagusize tambuka tugende hako wajya ureka kumera nk'umwana ugenda ukina n'ibyatsi tugende ariko marise wasanga ndi kugenda ngukuru uri umuvu mukuru niko ubona ngenda se we ntuba uri kugenda uba wice apuke byiringira wa muntu nyine umuntu agenda bigira gake gakeya ariko ashaka kubona umugabo umuntu azagera kubona agafaranga acyari umwana kubona umugabo uzagera kubona amafaranga none uzuri kubona bidakaze oya oya ukwiye kugira ibyiringiro kizera Imana kubera ko Imana ni ifite byose ariko byawe Imana ishoboye byose hari ikintu wageze ubona cyane ni Imana umukobwa wa Yesu Amugane mugenda muhamunde magatima. Marise hari gihe njya mbivuga ngo kwizera Imana hari mu byose. Abantu bakabikinisha. Ariko Imana ifite byose. None aha nizere ko umugabo ngiye kumubona mu Nyine dukomeze dufatanye gusenga. Shaka bese. Nase Imana ku Mana izi ngo hari icyabuzeyo. Abagabo, abagore, twebwe no mu gihe twashakaga buriya n'ubundi abantu bavugaga yuko abagore babuze abandi ngo abagabo babuze ariko twe ntacyo tujya tubura ku Mana reka njye buriya ariko ntabwo ntabwo nigeze mbitindaho muracyari bato nimuhumure Imana kwa mugana umuntu yasenze umuntu se yarasenza buriya ababivuze ntabwo bajya babeshya ese mugiye we na Mariseline ndanamutembereye turagiye tugiye gushaka Imana yego cyangwa se tugiye kuganira nayo hari igihe abantu bajya bavuga ngo bagiye gushaka Imana ukagira ngo ntibana nabo twebwe tugiye kuganira n'Imana yacu ibana natwe iminsi yose kubera ko n'ubu ngubu turi kumwe nayo ahubwo se wowe kutajya gusenga yewe sinababeshya ntabwo byoroshye ntabwo byoroshye ntabwo ari uko nanze kujya gusenga ntabwo wanze kujya none se kubugiyeyo Marise ngo ntabwo ari uko yanze kujya gusenga sha barampamagaye mbonye akazi gatunguranye ariko ndavuga ngo reka nze nkurebe ubu mwumva unyamaguru ubu nari nje kukureba ngize amahirwe kuba duhuriye aho ubundi wadushakaga nagushakaga noneho mbe ngiye muvugane na Marisel oya ntabwo ari Marisel nshaka wowe nibyo ushaka nshaka kugira noneho nabagiye ntacyo niyo yagumanga urashaka ko ngusiga ngo ngende ko ambwiye ngo nibyo ashaka nta kibazo noneho ni ukuvuga ngo nari nkuzaniye amafaranga ugenda ntangira icya cumi kubera ko njye mbonye akazi kihutirwa noneho wari unzaniye icya cumi cyawe ngo nkikujyanire ku rusengero kinjyanire ku rusengero kuko njye bibaye ngombwa ko ntaboneka sha urakiranuka kora Imana iguha umugisha urakoze cyane erega buriya mu kazi tubona tugomba gusaguzaho icya cumi kugira ngo Imana igume irebe intambwe turimo itugirire neza nibyo cya cumi ni ngombwa ubundi Imana iravuga ngo
munzanira amaturo n'icyacumi ngo murebe uko mbagomororera imigisha maze mukaburaho muyikwiza igasendera ariko si n'icyo gusa ahubwo n'ukubaha Imana sibyo kuzirikana ko wubashye Imana abenshi bavuga ko ari ibyigishwa n'amadini ariko babikora biba muri Bibiliya biba no muri Bibiliya ariko buriya twebwe tugomba kubaha icyo Imana ivuga kitureba icyo abantu bavuga nuko rero muri kumpinze nta kibazo umva rero reka nyaguhe uyanjyane uyashyikayo uyagezeyo yuzuyemo muri iki gikapu ntarengeho buriya yukoreye Imana ntacyo ubura acira andi nyafite kuri telefone yakubikira ariko njyewe si ndumu erega avuze yuko ari icyacumi umujyana akamenye gufashije ntabwo yagenda nkakigusubiza tukakiki ariko ziyuko kuko bajya kuvuga ngo amafaranga niyo yicishije umwana w'Imana aha reka mbireke ngo ni icyacumi harya ni icyacumi n'amaturo yego ni icyacumi amafaranga n'ay'Imana reka nkohereza yandi eh mbwira nimero yawe ya telefone ntubize 078 ndashyira kuri yayinde shyira kuri yayo 078 shyira aho yashyira wowe shyira ntushyire kuri shyira kuri yanjye shyira kuri yawe n'undi n'undi usanga kubera yuko nanjye ubwo ndahita cyangwa andika ya mibare yo ku rusengero ubundi sina ngombwa yuko aca ntabwo ari ngombwa ko aca kuri ngiye dore ndi wareta gato kuri telefone yawe meze bite dore oya ntabwo ari ngombwa ko aca kuyanjye ariko si wa mugore wabayo dore ngiye imibare karindwi shyiraho 078 shyira kuri kode karindwi karindwi 9 yego dore indi ningi ikurikira yego yongije katuri amazina ohereza niyongije reka nyohereze ayo yashyireho noneho ubwo naya nganda yajyana bamenye ko yashyitse mu rusengero anashyikirizwe ni icyacumi nyine arashyikirizwa aho agomba gukoresherezwa yego nkanyohereza mbabarire umuntu abarire ukora mu ntoki Imana iguha umugisha ugezeyo kabisa kandi urabukoze cyane oya none se ko ari iby'Imana ni iby'Imana kandi reka nkubwire Imana iguha umugisha igere mu byawe igere mu byo ukora igere iguhe n'umugabo wazutaka ngo umugabo buriya mu migisha Imana itanga harimo umugabo ariko umugabo mwiza sibyo ubwo tuvuze ngo umugabo mwiza ni wa wundi usenga ufite indangagaciro z'Imana sibyo afite n'ibintu nta kibazo byose nyine n'amafaranga niyo asigaye ashaka kurimbura ingo zo muri iyi minsi uzi ubwenge urashaka umugabo utagira amafaranga tujye tuburara oya ntabwo mwabura tujye tuvugisha ukuri oya Imana ijambo ry'Imana riravuga ngo nta mukiranutsi uzicwa n'inzara oya mpanda nawe cyangwa mu rubyaro rwe rusabirize ashaka umugabo utagira amafaranga ngo bimumarire iki nese ko anshatse tutayafite uzahora buraye reba uburyo Imana yatwubakiye ikatugirira neza abana bakarya bakanywa bakambara hamwe no gusenga Imana ukora iki hamwe no gusenga Imana rata byose bidufatanyije hamwe kutuzanye nta kibazo murakoze cyane Imana iguhe umugisha manda ndabaza kukubaza nanjye reka nihute hoya nta kibazo Imana ikugende imbere rwose Imana ikugende imbere pe hoya buriya njyewe nari no kumuherekeza Imana ishimwe we hoya ariko hoya njyewe ndi kubikorera gushima Imana
umva nashyize mu mufuka umva nkubwire reka nkubwire reka nkubwire ariko se ko numva bivuga mbere waretse kumva ibyanjye ngaho umbwire aya mafaranga rebe bihe tumaze n'iminsi uzi ko twaje tunabivuganaho aya mafaranga yame ngendenya hahishe nayo yashyize kuri telefone ndabizi ko utamuhaye kode z'urusengero oya umva Marise ikintu kitonderwa ujye umenya kubaha Imana icyo ari cyo tuzayasubizaho muzasubizaho se nayo guhahisha nukuri mbabaye oya umuntu aguha amafaranga ngo umutangire ku rusengero nawe utangire uyapangire ibyo kuri ubushize ko wayazanye se nta narayiguje none se wagize ngo wagize ngo narayagumanye oya ntago nayagumanye oya nyine reka nkubwire tagira umukristo cyane ntabgaye amafaranga nayagumanye none se ayo mariko yampaye ntabwo nagiye nkabwira umushumba hari amafaranga umukristo yampaye amafaranga mariko yanyishyuye ndayibuka ya mafaranga ngewe nahise yandi twaguragamo hoya hari andi mariko yanyishyuye yari yasigaye ngewe najyanye ku rusengero ndavuga nti hari umukristo wampaye amafaranga none nzanye tu ubwo rero wari uzi ko nayari naya ngaya tuzabona yandi ari kuyajyana oya ibintu by'Imana ntibijya bikinishwa bigende bite se twaje tubiganiraho tuvuga ukuntu imibereho imeze mu rugo n'ukuntu bimeze nabi tugize umugisha dukubitanye uriya mukobwa oya rwose reka nkubwire Marise ikintu nakumvishije uragira ngo nzabone umuvumo wo gukoresha ibintu byo mu nzu y'Imana nabi abantu benshi ntibayakoresha nyine bazabona ishyano amafaranga yo ku rusengero agira uko akoreshwa njye ahubwo reka dukomeze dusenge dutegereze Imana sibyo ariko aya mafaranga ntabwo yaravuye mu isengesho koko yaravuye mu isengesho n'ukuri kandi Marise tugende tujye gusenga ibyo ngibyo tubireke ntabwo amafaranga yo mu murimo w'Imana akoreshwa uko abantu bishake sibyo ahubwo bubaha Imana nayo ikabagomorora imigisha nibyo koko nubwo waba uri umukozi w'Imana amafaranga y'Imana agira uko akoresha reka mbabarira nanjye ndabyibutse ko Imana ijya idutabara ari uko twibye cyangwa twakoresheje iby'umurimo w'Imana nabi nibyo ndabyibutse tugende mandazi ko ari byo koko.